나 보는데 쎄 아르고메셈 드라하고 쎄 아포트 노그난 에 아이고 봐 많이 혼내자 고 고난가 주로 꼼치 비치려고 한다네 오 빠따 빠따 이노 리스가 게라 힐루체 니네 니 빠따 디아스폴로 아 디아스폴로 아이고 내가 단어리 필인가 sometime when I try to say I fail to speak English 나요 왜 나 가시야 혼자 왔다 좀 네 그래서 빈 okay you have to say 빈다시 아 빈다시 아 이봐 이따 빈다시 네 first Мороз он брал. Джин, кого Джин дашь? Не конец. Ой, а Джин, да Джин. Джин. Jesus is Lord. Nao wundi se. Easy pasta. Nako babyoroshye. Eh, mwa muragiye ni bugande ngo bi. Mu kugera ibugande. Corona rero ngo bi baradufunze nyine mipaka ngo wapi? Ehe. Niyo namenye kiratongeza cyose. Ariko Imana yabakweye. Siko wagira ngo ni kanani mwavaga. Oh, yahuye Imana yagiye yitandi. Bese turanwa bi ntago uri bufatishe se aka nagatsitsimuzo ko kumana rivumbi ntabyo kwa ntabyo gufatisha erigana amaturo yarabuze ariko jewe ibugande nahakuye ubwenge arenge tu eh wari zanyese ibikize eh jewe rwose wagira ngo aruna biziko nyakuru Ako pasta wana kama. Aha. Usina wa yamu. Apotre. I was coming dying. But God saving me now. Nari munzira zo gupfa. I was coming dying. Nuko nyine wimye benose. Enesso. Niko, onge rusome rwose firi nyoto. Karengetse nako ba pastor ako nta mudi yako nukikoza. Ako pastor. Bose ibindi bibura nta nubwo nabimenyereye. Eh, ndabona igiri iwacu za cyangugo. Eh, twagiraga amateraniro ninjoro. Uzewe babaga batuye neza. Twanwa ngufu. Bwite, fantango. Hara muri Kongo. Guvu, fanta nguvu. Oh, pasta. Ni fanta nguvu, nubundi bwoko bwa vino. Eh, nubwoko bwa vino. Ndaba pasta. Yeah. Hariya nubundi bwoko kumukobanye we. Eh, mukobanye. Amungi bikobanye. Nubundi hariya muri Kongo, ari ibyo kunywa bitandukanye. Naho rwose ibingibi. Ntabwo nabimenyereye. Tumye kamura. Nyeze mu ngufu. Nawe si oya. Cyo bitakubye naha. Mukozi w'Imana nkanje. Eh. Oya. Karisa. Aho ko rero bwa icyo mutazi. Kwagize amahirwe iba COVID 19. Iba ziza kuba COVID 19. Ubuzima bwo kudafata amaturo. Karibu ngeza. Jesus is Lord. Pastor. Ubu none rugomba nanjye kunyoreza kongera gashaka. Kicika. Ndindamuriza ubushize wagiye ujyanye amaturo. Yishimwe ni cya cumi cy'Imana urabirye byumvikana urya cya cumi cy'Imana kandi uri kwitiranya n'Imana urarya amashimwe baragushimira wowe uri Imana akuse pastor ugomba kubirya none se abakozi b'Imana wowe uri Imana abakozi b'Imana n'Imana baratandukanye none se pastor we ko wariye amaturo yo gufasha abakene wowe wari umukene nanjye ndi mwisi mfite umubiri umubiri turimo urakena dore na sitire zanjye zose zarashaje dore ntago meruka kugura sitire siko n'abakristo bajyaga banyihera imyenda yo kwambara batakizana iyo ugomba rero kumpa agashahara ntajya kuko urabizi ugomba kuzana icyangwa yumvikana mwene data wihangane ntago icyangwa umubimenyereye amazi narangiritse aka kagabo ubu nge nshobora kurambika ngo kizasi nka kwesa utangiye kuvuga ibyo
Chaka ko ni dutangira insengero zikunguye. Amaturo yose cyumwe rucambira zabara yanjye. Kumva? Aho kubundi buretse. Buretse pastor amuza abanza agire hano. Ako pastor. Buretse pastor amuza abanza agire hano mbiye. Buretse maze kugira kantu kamwe ko noneho. Urabona ko haje systeme bazaje batura nyine kuri mobile money. Reka tuzabahe nimero yanjye. Imbaruyeho. Hanyuma ari amaturo ajye ncaho. Sibyo? Nanjye mpita nya transferia iwawe. Kukuru nyine ura potre. Njenge umukozi. Bazaje bayancishaho. Nanjye nya transfer iwawe. Ubundi njene. Urumva nje kuruhuka. Nzi ko nanjye byose. Matangiye tugasenze. Hagira umwe muri mwe gusenga. Uzi ko twibagiwe gusenga, Satani yaratujemo. Oya genda rero ubizi. Twagiye dusirimba. Akoreka nze mbanze mbasenga. Wewe impamvu twaje hano. Nirukana umwanzi, Satani watujemo. Kandi wabusanga no muri bibiri watuvangije. Ariho Satani yanyuze. Twakubaye Imana dusenge. Wayimeye nk'impfu biri mu mugezi w'akanyaru. None ngo Senga ibyo usengeshwa. Imana dusenge kandi tumuraga kunyihanganira sometime ndaza nsengera mu cyongereza kuko I am diaspora. Ujye nasemura mu kinyarwanda kugira ngo okay, okay, nari bi. Tutaza kudutukira Imana. Okay, let's pray. Tubwire Imana ngo idukubitishe inkuba reka. Oh, Father in the heaven, Mana iri mu ijuru. You are the God of peace, Imana y'amahoro. Kwarumiwe. You are the God of miracle, Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Bagafunga insengero. This is a jug. This is grass. This is grasses and this is I don't know what is this, but is paper for I don't know. We are here. Imana iyobora mutwe. Yo Jesus Christ, moto. And you go good. Oh Jesus. Come and kill the Satan. Satan is coming here and sit here on this table. Man, and entering of this padre. Yes, you have a big hammer. You can beat Satan and go out. And when he tried to say, and he say, what is this? Oh, come and give us a power. Ubu ngubu bagiye kujya batura uzambabare n'ibyo amatora y'abakene Jesus nawe yajyaga icyashimi cyawe uzamuzanisha le lolo mustale bone ko lobine oui je t'aime je suis amour le stale bone je le connais le bone oh mon dieu seigneur le lebo abakiranitsi Jesus Christ le bone kudasta magarukana lance code come Jesus Holy Spirit amen pastor muri kigiye bagiye kudufungurira uranze ko ndi gukurikirana ibintu byo kurusengero nyiteguro kandagira ukarabe twamaze kuyuzuza intebe zimeze neza ziteye harimo tugasiga mu metero noneho nebyiri twe tuzaziga mu metero ebyiri kuko hanze dufite grise we are none njewe urarusengero nubwo twarunyanganyije ni runini kintu bihite none pastor hari turi kubura twatwuma tubiri dupima umuriro ndakumura ariko turahenda kandi amafaranga twarayamaze gusa nari mfite igitekerezo w'ikintu ushaka ndashaka ko ugenda ukagura ya tester imwe ipima umuriro imwe nziza ndende imwe bashyira muri prize iyo ngiyo umukristo azageza nifata uyijomba mu kamugutwe ya niyaka tumenye ko afite umuriro yane nitaka ajye mu rusengero atukibona yatse mukato ibyo nta diaspora koko se oh je suis diaspora no muri tuge twa moi munganiye ho gatoya ibyo ndumva atari ngombwa cyenewe na amaturo ati cyambere na amaturo ubukene tuvuyemo ako teste ntitwaye buri buri gihombo nana yivura rwose zigomba kuba arebye ni gihe zajya zanzaza nyifata arebye cyomeka mu matwi kuvuga ngo wazajyaza nge murebe fata arebye cyomeka mu matwi zaka ubwo hatsimwe arabafite umuriro muke hatse byiri kumvira abakuru uri kubura umwana dore ifoto mani ishobora byo deba pasta musukurira ba nabaza dore ifoto Tiri gute gisaza ibintu byo mura cyo mwamwe yakantu nyine nange bisenye ariko kakonotse kaba kakonotse ese nese ibyo se babimwamuke Imana irabantu bije gusigara ndumushumba
We na kutia maturo ya bachene. Se. We pastor runoza, sumwibu ye. Jesus is love. Wendi runa ni nurugwa. Niyo tira hanzo. No, no. Mani la kushaka gambe, kutia maturo ya bachene. Potre na imani la mshaka. Niwe wame. Sibu hindu tu. Na wabai ji. Nesimani tumataki mani sigena yari ji. Ainya. Ahoka maature mbele yuko bajana. Maature mbele yuko bashirini. Yuko maturo liya tunza wako sigi imani. Maature. Maature nyo. Maature nyo. Potre ya ubanza kwa atura rwose. Chirugo. Mani banyini mbabari le kurgingoko kazi. Kurgingoko nicha. Kurgingoko nicha. Kurgabana nyine. Kurgabana. Wawo kutatu. Bose. Mbabari le kuminzoga. Tumbari bjogus. Jo nyine. Jamu wakumuno kuminzoga. Nyine nange Imana imbabarire hari ukuntu ubona umukobwa mwiza ari kwinyonga guca imbere nyine wenda mukahita mujya nko muri rogi nange Imana ata nako naciye umugore wanjye inyuma njya n'amaturo y'abakene nubwo mutari mwiza ariko namwe mumbabarire Imana imbabarire mwihangane namwe mwakoze biriya byase nari mbizi nange ntabwo nari mbizi ese ugirirari n'abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe ariko nyine erega n'abapasiteri tugira ubushyuhe ukarya n'amaturo ok ndahera kuri nde nicyo hera kuri uyu nguyu oya apu ahubwo Imana irambwiye mbihutane ndahera kuri Alphabet wowe witwa nde Zawadi ibyo ni iby'abakobwa wowe witwa nde Nadina ibyo ni iby'abakobwa wowe witwa nde nitwa Pastor Zongo nyete pat. Imana ni nitwa ako nukuri reka nkubwiza kuri mushumba umukozi w'Imana nako uw'Imana yahamagariye gutwara abantu mwahera kuri uyu uyu ni wakoze ibyaha byinshi yariye icya 10 n'amaturo by'Imana ubu buri wese ngiye kumwicira aho yakoreye icyaha